amarira kwibagirwa ibyaha bika babarira uwagomye naje Yesu ndakwitabye uko niko sunyemere naje Yesu ndakwitabye mukiza unyakire nari kure y'uwo nkunda babasha umutima we kuko namwimaga waba n'uwanjye yamfiriye naje Yesu ndakwitabye uko ndi kose unyemere naje Yesu ndakwitabye ukiza unyakire Yesu ndakwiyeguriye ndashaka kubatura icyaha cyose cyambase maze ngikire rwose naje Yesu ndakwitabye uko ndi kose unyemere naje Yesu ndakwitabye mukiza unyakire nshuti bakundwa nongeye kugaruka kuri iyi shene yacu nje kugira ngo twongere tuganire ijambo ry'Imana ushize ndavuga umunsi w'ejo twari turi kwiga ikigwa cyiza cyane kandi gifite uburemere kuri ubutumwa bwa marayika batatu twari turi kubona ukuntu amahame cyangwa se urufatiro rw'ubutumwa buheruka cyangwa se nabyo byise amahame shingiro ubutumwa buheruka ubwo mu yindi mvugo washaka avuga ko ya urufatiro ayo magambo twabonye twarangirije ahantu twabonaga yuko Satani atari yishimiye yuko ubwo butumwa buba bwakomeza mbese buriya butumwa bw'amarayika batatu twabonye ko aho twari tugeze twari tubonye ko hari barwanyije ari amahame cyangwa se ruriya rufatiro rw'ubutumwa bararwanyije ubwo mbere kugira ngo dukomeze kuri kiriya kigwa kirisa nkaho kiri gusoza ubutumwa bwa marayika wa mbere tukaba tugiye tuza nyuma tuzakurikiza ku butumwa bwa marayika wa kabiri ndagira ngo nyine aka kanya tugafate kandi dutabaze ijoro kugira ngo ritube hafi kugira ngo ibyo tuganira ntibibe imfabusa ahubwo bigire umwanya mu mutima yacu bizashobora kudufasha no mu rugendo dufite imbere yacu bongaho rero mureke aho muri mu mpande zose zitandukanye z'isi mufata akanya mwikire imbere y'Imana abamarayika baze batube hafi batwigishe kandi babungabunge umubano dufitanye n'Imana yacu Data twese uhoraho utuye ahiranye mu buturo mu ijuru izina ryawe rihabwa icyubahiro rihimbazwe mu bawe hose mwami kuri iyi si abakuzi n'abatarakumenya abo bose data bagire umwanya wo kubaha izina ryawe no kurihimbaza ndakwinginga data muri aka kanya ubwo wongeye kuturarika tukaba tugiye kuganira ijambo ryawe ukaba mwami ugiye ushaka ko tusobanukirwa n'ibihe turimo bya nyuma ndakwinginga kugira ngo ufashe data mu mpande z'isi zitandukanye
abakurikirana ibyigwa uyu mwanya, abazabikurikirana se data mu bihe biri imbere nabo bose mwami bahirwe nawe bari wowe uzabashoboza kugira ngo amakene yabo ibyo bakeneye byabagirira akamaro, byabahesha ubugingo buhoraho, uzarushaho kubibongerera data. Ni muri ubwo buryo data nanjye nkwishyira imbere kugira ngo ndusheho kwezwa nawe kandi ndusheho gushikama mu byera wadushinze, kugira ngo data tube abatwaramucyo, duhagarare ku nshingano duhamagarirwa muri igihe nk'iki ngiki. Ndakwinginga abamarayika bawe batube hafi data, babone kuturengera, batuyobore mu nzira yo gukiranuka, mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo gusaba nkwinginga, amen. Nk'uko rero twabivuze mu mwanya, ni uko ejo twize ikigwa kitwereka urufatiro rw'ubutumwa bw'ibihe biheruka, ubutumwa ni ukuvuga ngo ubutumwa bw'amarayika batatu. Twagerageje kureba ukuntu Satani yahagurukiye kurwanya uriya murimo waratangiwe mu gihe cya Mireri. Urebye n'intambwe ikurikira ibi by'urufatiro, mbese nibyo tugiye kureba mbese muri aka kanya, ahubwo nibyo tugiye kureba aka kanya kugira ngo turusheho gutsindagira, turebe ukuki Satani ahagurukira kurwanya uriya murimo, buriya rufatiro rw'ubutumwa. Ndagira ngo dufate akanya rwose tubyiteho cyane, kuko turaza kubona neza ingorane niyo tutagenda tureba akagingo kandi cyangwa se buri kantu kose, ariko nibura hari bimwe nibura mu namwe ubwanyu mushobora kuba mwabona, mushobora kuba mwagenzura aho muri mu mpande zose, mukabona umuti koko turabona ko kuri kurwanywa, kuko Satani wakoze igihe cya kera ni nawe ukorana n'ubu ngubu, agumye gukoresha uburyo bumwe, ndetse ku buryo mwese n'abantu bashobora kubwibonera, bakaba bavuga bati koko turi kurwanywa, umubi yaduhagurukiye. Noneho abantu bakaba bavuga bati dore inshingano dushobora gufata, tugafata umugambi muzima, tukamenya icyerekezo turimo, tukamenya aho tugana. N'abatinde rero ndagira ngo turebe mu buryo imikorere ya Satani, kuki Satani ahaguruka ashaka kurwanya umucyo. Ndongera ngo mbibutse yuko ibyo twabonye mu bihe byatambutse, twabonye uburyo umucyo w'ubugorozi wakirwa, ni nabyo turi kugenda dukurikirana kugeza n'ubu. Turi kureba uyu mucyo w'ubugorozi, ni ukuvuga ngo umucyo uri ku butumwa bw'amarayika wa mbere n'ubutumwa bw'amarayika wa kabiri, aribyo noneho tubira mu byahishuwe igice cya 14 umurongo wa 6 n'uwa 7. Baba bari kutwereka ubura butumwa bw'amarayika wa mbere, mwubahe Imana muyihimbaze ko igihe cyo gucira abantu urubanza gisoye. Ubwo butumwa rero bukaba bwerekeza intekerezo z'abantu muri gihe cya nyuma tugezemo, igihe cy'urubanza, ari ya ntambwe ya nyuma Kristo agomba kudukorera kugira ngo atugeze mu nzira yo gukiranuka, dushobore kuva mu mitego ya Satani, noneho tugende tuba twezwa nawe kugira ngo dushobore kugera ku rugero rukwiriye. Iyo ntambwe mwumva ko ari intambwe ikomeye cyane, iyo ntambwe ya mbere tubanza gukora yo kugira ngo twihane, kugira ngo tugire ibyiringiro kuri Kristo, noneho kugira ngo tugere nyuma yaho dushobore kujya mu nzira yo kwezwa. Icyo kintu rero gikomeye gutyo, cyangwa se iyo ngingo ikomeye gutyo, ishingiye ariyo agakiza kacu nanone kagashingiraho. Murumva ko Satani ntabwo yari afite kuba yabyihanganira, kuko azi ko ari biramutse byumvikanye, biramutse byemewe, abantu benshi koko bacika ingoyi, bacika umwijima, cyangwa bacika imitego ya Satani. Reka rero n'abatindiye nk'uko nanone dusanzwe tubigenza, abankurikira kuri Facebook muraza kubona video nyuma, kugira ngo mushobore kuza kubona amashusho, ibihamya tuba twifashishe turi kugenda tugerageza gutsindagira aya magambo meza y'agakiza, arebana n'agakiza kacu. Hari amagambo y'ubutumwa bwiza tungira ngo duhereho.
ubutumwa bwa marayika wa mbere, tugiye kureba impamvu Satani arwanya umucyo, kurwanya umucyo. Kuki Satani aba yahagurije kurwanya umucyo? Ahangaha niba mvuze ngo kurwanya umucyo, tuhite tubihuza neza na cya kintu nababwiye, twarebye za ntambwe twabonye z'ukuntu umucyo wakirwa. Ni ukuvuga ngo umucyo w'ubugorozi ni gute wakirwa. Turibuka za ntambwe twabonye yuko zijya uburyo ari buryo nanone Mirere nawe yanyuzemo, gufata uriya mwanya wo kujijuka, akoresha ibyanditswe byera, akava mu bujiji, ibyanditswe byera bikamuzana mu nzira mu mucyo. None muri uwo mucyo akazabonera bwo abonamo ubutumwa bureba n'igihe cya nyuma, ubutumwa Imana iri kugenda ishaka kumutungira agatoki. Ariho none twabonye ko yabonye Daniyeli igice cya 8:14. Noneho nyuma yaho igikurikiraho nuko intambwe y'ubwo bagiye kuzakurikiraho nuko noneho abamarayika, uwo mucyo umaze gutambuka kumenyekana, habagomba kuzakurikira ikintu cyo gutangira kuba wakwigishwa kugira ngo abantu babisobanukirwe. Bityo noneho muri icyo gihe cyo kwigishwa niho nanone marayika haboneka ikimenyetso mvajuru cyo kugira ngo gitsindagire bwa butumwa bwa marayika wa mbere. Ubutumwa bwa marayika wa mbere tubaryo bitwita ngo ubutumwa bwa marayika bugahabwa ingufu. Iyo maze guhabwa ingufu niho noneho ya mahame koko noneho cyangwa se rya rufatiro rw'ubutumwa bamaze gushinga imizi, niho noneho batugiye kubona tugusobanukirwa ngo uko bugiye gutambuka. Ariko noneho Satani noneho nyuma yagira ate ahaguruka akaburwanya kugira ngo twabonye abuza abantu gukomezanya n'ubutumwa bwa marayika wa kabiri nk'uko twabibonye ejo. Reka noneho turebe rero bimwe nuko tubwira ko ngo twabonye yuko mu byo twabonye ejo, twabonye ko abaprotestani ni babandi nanone barebana na bwa butumwa bw'itorero ry'Isarudi, bavuga ko ngo bafite izina yuko ari bazima, ko bariho, kandi ijambo ry'Imana rikavuga ngo ari intumbi. Noneho bakabwira ko ngo hari ibyo Imana iri kubagaya, ariko bavuga ngo hari bake muri mwebwe nibura batanduje imyenda yabo, abo ngabo nibo bazagendana n'Imana na Kristo, bakagenda bagakomezanya. Ngo bagiye barangije iyo ntambwe ya mbere y'umuhamagaro wa mbere w'abamarayika wa mbere. Abo noneho bazagira bate? Bazakomezanya na Kristo kugira ngo bagere ku ntambwe ya kabiri. Iki twabonye nuko abo baprotestani b'icyo gihe ntabwo benshi koko bemeye kwihana, ndetse twabonye yuko abayobozi bahagurutse bakarwanya ubwo butumwa bwose buri kugenda bubereka ko igihe cya Kristo kiri hafi, ko igihe cyo kugaruka kwa Kristo kiri hafi. Icyo twabonye nuko ngo babonye ko bidashoboka gucecekesha ibivugwa bikomoka ku bihe by'ubuhanuzi. Abarwanyaga izo nyigisho baharaniye guca intege gahunda yo gusesengura no gucukumbura iby'iyo ngingo, bakoresheje kwigisha ko ubuhanuzi bwashyizweho ikimenyetso. Ibyo nibyo twabisomyeje. Uko niko abaprotestani bagize ikirenge mu cy'abayoboke b'itorero ry'i Roma. Mu gihe itorero riyobowe na Papa, itorero ry'i Roma ritemereraga abantu gusoma Bibiliya. Ubwo ndavuga muri kiriya gihe cy'ubugorozi bwabaye mu kinyejana cya 16, buriya bugorozi bwa Baruteri, buriya bwa Wycliffe, bwa Bazwin, bariya bose bahagurutse muri kiriya gihe bahakana inyigisho z'ibinyoma zigishwaga n'itorero ry'i Roma. Abo icyo gihe icyari kiriho nuko ngo babuza bavuga ko abantu nta wundi muntu ushobora gusoma Bibiliya uretse abayobozi gusa. Abo bapadiri nibo bashobora kuba basoma Bibiliya, nibo babyemerewe, ariko abandi bose bakagira bate, bakaza bagatega amatwi bakumva ibyo bababwiye. Ni muri ubwo buryo noneho byari byoroshye kugira ngo bazane ibintu by'imihango, bababwire bidahuye n'ijambo ry'Imana, maze noneho kuko abantu babimire bunguri babyemere gutyo, kugira kuba bafite gusa icyo kintu cyo kumva ko ngo bari gushaka gukiranuka,
ariko noneho bagira ibyiringiro byo kuri abo bantu bari kubigisha abayobozi babo, noneho bababwira ibyo bishakiye badashobora kuba batafite ahantu babirebera ngo ariko ari byo. noneho murumva ko igihe cyari kiyobowe noneho hariya ubwo abaprotesitanti bari bageze igihe cyo kugira ngo bafate ijambo ry'Imana barishyire mu maboko y'abantu batagiye kuryisomera. Ikibazo cyari cyo kugira ngo noneho ntabwo bari bafite kugira ngo bavuge ngo reka tubamurize Bibiliya tuzitwike nk'uko byabaye mu gihe cya kera, ahubwo cyari kigiye gukorwa cyari cyo kubabwira bati hari ibintu bimwe bitumvikana nako bikomeye by'ubwiru bw'Imana bitari ibyacu byo mu gihe nk'iki ngiki, reka noneho ibyo tubyihorere ngaha. Aho noneho ingingo abaprotesitanti bari bagiye kurwanya umurimo muri icyo gihe cyo bari bagiye kugenderaho, barababwiraga bati ayo matorero y'abaprotesitanti iyo yavugaga ko umugabane w'ingenzi w'ijambo ry'Imana udashobora kumvikana, kandi ko uwo mugabane niwo ugaragaza ukuri kugendanye n'igihe turimo by'umwihariko. mwumva ukuntu Satani mu mikorere ye, noneho abo bari baje kubona Bibiliya, ariko noneho n'abashobora kubona za Bibiliya bagiye kubabwira bati uyu mugabane ntabwo mushobora kuba twawumva, ariko noneho bakirengagiza ko ubwo mugabane ari ugaragaza ukuri kugendanye n'igihe turimo muri by'umwihariko. mwibuke twibukiranye ukuntu ubutumwa bw'ubugorozi bwaba bimeze kugira ngo turebe neza icyerekeranye n'ubura butumwa bwa nyuma, aho bari kutwereka ko bura butumwa ko ubwa nyuma ari bwo butumwa turi kubuzwa kumva. ubwo butumwa Satani haguruka kugira ngo arwanye, ubwo butumwa ari bwari budufitiye kutugira akamaro cyane. Reka tubirebe neza twongeye kwibukiranya ya shusho cyangwa se ya bwa buryo bw'ukuntu Imana itanga umucyo w'ubugorozi. Twumva neza ko muri iki gihe cya nyuma hari ubugorozi Imana ari guhamagarira itorero kugira ngo rishobore gukanguka, kugira ngo rishobore gusobanukirwa, rishobore gusobanukirwa n'igihe kiri imbere kigiye kugeraho. ubwo mwabonye ko ubutumwa bwa marayika wa mbere bwaje mu gihe cya nyuma. Icyo gihe cya nyuma kikaba cyari kuvuga ko ari igihe cy'umwijima. icyo gihe cy'umwijima wari urangiye, cyangwa se n'ibyo twavuga ngo ministeri de l'iniquité, imikorere ya Satani. ubwo muri cya gihe cy'umwijima ni cya gihe cy'imyaka 1460 hari harabaho igihe cy'inyigisho z'ibinyoma, igihe imyaka irenga kuri ingana kuri yose yari yaratumye abantu ndetse bata rwose ukuri. ubwo noneho bari basigaye bababwira ibyo biboneye byose bakabifata nk'aho ari ijambo ry'Imana. ubwo twavuga ibinyoma byinshi byagiye byigishwa, ntabwo ari ingingo tugiye kujyaho, ariko ibinyoma byinshi byigishwa icyo gihe n'ubu bamwe kugeza n'ubu byabateye kuzinuka ikintu cyitwa kuvuga ngo ijambo ry'Imana. ubwo aho ngaho mbese washakaga nka biriya bavugaga byerekeranye n'indulgensiya, kuvuga ngo niba umuntu akoze ibyaha azajya ashobora kubyihana, azajya aza bitubwire, noneho twe tuba tumuhaye ikintu atesitasiyo ko twayababariwe, maze kandi atanga n'amafaranga bitewe n'ibyaha by'uko bimeze. ariko kandi murumva ko ibyo byose byari uburyo bwo kwishakira inyungu cyangwa se indamu bidahuye n'ijambo ry'Imana gatoya. reka nubwo tukomeze nuko twabonye yuko mu icyo gihe iyo umuntu yatamu uwo mucyo iyo wakiriwe habanza ikintu cyo kugira gute, ikintu cyo kujijuka. ni ukuvuga ngo ni ugufata ijambo ry'Imana, ijambo ry'Imana umuntu akarigira irye, akashaka agareba amahame y'ibyo yizera akanaho bishingiye. ayo magambo urebye washaka yazongera agasoma n'amagambo yari muri urwa kabiri rwa Timoteyo igice cya 3:16 batora kubyanditswe byera byahometswe n'Imana bikagira umumaro kutwigisha no kutwemeza iby'ibyaha tukihana, nyuma tukaba turi abantu koko dukwiriye. no kuvuga ngo igihe umuntu ari kujijuka aba ari kugenda atungana. none muri iki kurikiraho nuko ngo yamaze gusobanukirwa, niho ashaka kubona gusobanukirwa n'umucyo ariko muri iryo jambo ry'Imana. uwo mucyo no kuvuga ngo ni ugendanye n'icyo gihe Imana iri guhagurutsa ubwo bugorozi. nyuma yaho igikurikiyeho nuko Imana itanga ikimenyetso mvajuru igashyigikira bwa butumwa, ikabereka ko bwa butumwa koko ari ubutumwa bufite ireme, ko ari ubutumwa buvuye mu ijuru. aha niho twabonye yuko mu buryo Imana yagiye itanga ibimenyetso, ari ibimenyetso yatanze iri gukomeza mirere. igihe inyenyeri zagwaga
cyangwa se nubwo bari kwigisha abantu uko bakihana, ariko ikindi kimenyetso cyabaye none ikimenyetso mvajuru cyakomezaga ubutumwa bw'abamarayika wa mbere, kuko ari ubutumwa n'ubundi bugomba gukwira isi yose. Habonetse ikimenyetso nanone mvajuru cyagaragariye amahanga yose. Icyo kimenyetso ni kwa guhanguka kw'ingoma ya Otomani, y'Abaotomani, ariyo Turukiya ngubu. Iyo ngoma yo guhangwa kw'iyo ngoma twabonye ko bwari ugusora k'ubuhanuzi muri mu byahishuwe igice cya 9 umurongo wa 15. Ibyo bikaba byarasobanuwe n'uwitwa Josiah Rich, nanone wari waremeye ubutumwa bwa Miliyari, wari gukorana noneho iyo ngingo y'izo murongo, abona ko ingoma y'Abaotomani izahangwa ku itariki ya 11 z'ukwa munani mu 1820. Icyo kiba ikimenyetso gishyigikira ubutumwa Miliyari ari gutanga. Aho mu mibare yakoraga twabonye ko ngo yari gukoresha ihame ry'uko yavugaga ngo umunsi uhwanye n'umwaka, kuko tubibona mu gitabo cyo kubara igice cya 14:34, kuko none tukayibona mu gitabo cya Ezekiyeli mu gice cyago cya 4 ku murongo wa 6. Ibyo ntabwo ari byo nshaka gutera, nagira ngo ubwo twihute cyane turebe aho tushaka kugana. Nuko noneho ibyo twabonye ejo twari twabonye ibyerekeranye n'amahame shingiro cyangwa se urufatiro rw'ubutumwa bujyanye n'ubugorozi bwo muri kiriya gihe, ari buriya butumwa bujyanye n'ibyahishuwe kiriya gice cya 14 umurongo wa 6 kugera kwa 12 kwa 12. Ariko noneho ubutumwa bw'amarayika wa mbere ukavuga ngo mwubahe Imana muyihimbaze, kuko igihe cyo gucira abantu urubanza gisohoye. Aho noneho tukabona ko mu gikurikiraho nuko ngo Satani ntabwo bashaka ko iyo ngingo yakirwa nk'uko bikwiriye, ngo ibe yagira umumaro mu mitima y'abantu, ngo abantu uko bihane bahinduke. Kuko iriya butumwa bw'amarayika wa mbere twabonye yuko aho baba gutuganisha ari ukugira ngo abantu bihane bagire ibyiringiro kuri Kristo. Twibuke ko ari amahame y'ishingiro yari atanzwe, ariho twabonye yuko ngo bwari ugusohora k'ubuhanuzi bwa Habakuki igice cya 2, aho bavuye yasabwaga ko yakwandika ubwo buhanuzi akabushyira akabishyira ku mbaho. Twavuga ko nk'imbaho y'ibisate yabishyira ku mbaho, nk'uko urebye twabigereranya na cya gihe nanone ubwo Imana yabwiraga Mose ngo imuhaye ibisate by'amabuye bibiri, nabyo ni kimwe ni deux tables, izo mbaho ebyiri z'amabuye zari zanditseho amategeko y'Imana. Urebye ahangaha byose twabita tubigereranya n'iriya karita n'iriya mbaho nanone byari ihame ryo kugira ngo ubutumwa bushingireho muri urwo rubaho. Iyo mbaho Habakuki yavuga ko yavuga mu buryo bw'ubuhanuzi bikaba bwari bigiye gusohozwa n'uwitwa Charles Fitch wakoze iyo karita, cyangwa se iyo karita yabaye mu 1842 muri ukwezi kwa 5. Iyo karita nuko twabonye ko yari iriho ubuhanuzi bwa Daniyeli n'ibyahishuwe. No kuvuga ngo ibiri kurwanwa ni ibiki? Hagiye kurwanwa ubuhanuzi bwa Daniyeli, hagiye kurwanwa ubuhanuzi bw'ibyahishuwe. Niho ngira ngo ikigo cyacu tugiye kureba agakanya, tugiye kureba impamvu iyo Satani yahagurutse akahaguruka n'imbaraga zose n'abantu be bose, ngo kugira ngo bange ko ibyahishuwe na Daniyeli bitirwa bidasobanuka. Ni nako na n'ubu ngubu bigikomeje. Kandi ikindi tugomba kubona nuko twibuka arega tumaze kubona nuko ngo abo protestant nabwo bwari buri kubwira abantu bavuga aho kugira ngo ubwo yenda buvuge bati Bibiliya ntabwo natwe ashaka kwivana nk'uko abayoboke ba Papa bwayo mu gihe cya kera muri ubwo byigishize y'Upapa Roma bavugaga bati Bibiliya numuzitwike, ntabwo mwizera afite uburenganzira bwo kugira Bibiliya. Ariko noneho ngaho bahise kuvuga ngo hari ibintu bidasobanutse. Ibyo bintu bidasobanutse nta uwo mugabane w'ibyanditswe bidasobanutse, nahangaha bagiye kwa kuvuga ngo igitabo ubuhanuzi bwa Daniyeli n'ubuhanuzi bwa byahishuwe, ibyo bintu birakomeye, ntabwo dushaka kubigenda kubishobora ngaho ayiyabiriyane. Ariko nubwo nabona ko icyo bagiye gukora kurwanya iyo mikorere ya Satani yo kurwanya umucyo, bagiye gutuma noneho abantu batagira bate
batagira n'isano n'ubutumwa bwa marayika wa kabiri. Kandi ubutumwa bwa marayika wa kabiri twabonye yuko iyo ntambwe ya kabiri ni ahandi bajyana gute ugukiranuka kwa Kristo. Ejo basomeye amagambo aho amagambo yabwirwaga ririya torero ry'Isarudi cyangwa se bari abaprotestani muri kiriya gihe, yababwiraga ko ngo abo bazaba bataranduje imyenda yabo nibo ngo bazajyana na Kristo bambaye imyenda yera. Ahangaha mu mwambaro wa Kristo, kwa ugukiranuka kwa Kristo ni hahandi tubona icyo amagambo avuga, ibyo gukiranuka kwezwa, ubwo Kristo ari we ugiye kutwambika, kuduha umwambaro utuma tugaragara ko turi abantu koko natwe turi twatorewe. Ubwo butumwa bwa marayika wa kabiri rero ni ukuvuga ngo nibwo aho bwagomba kugira ngo burusheho kutweza, niho Satani agiye kuturwanyiriza, agiye kutubuza gukomeza urugendo. Niho rero tubona ko ngo ubutumwa bwa marayika wa kabiri nabwo tugomba kumenya ko ngo hari igihe buzahabwa ikimenyetso mvajuru. Ibindi tuzabireba nitubanza kurangiza ubutumwa igihe tuzaba turi kwiga ubutumwa bwa marayika wa kabiri. Ibi tuzabireba mu buryo bwimbitse. Gusa n'icyo ushaka gutsindagira hano nuko icyo gihe ubutumwa bwa marayika wa kabiri iyo burangije, ikimenyetso mvajuru nacyo kirangije, ni ukuvuga ngo ba bantu bateguwe yandi bahawe ubutumwa bw'ubugorozi koko bamaze kugera, bahageze igihe cyo gukanguka, bageze n'igihe cyo kwezwa, babaye koko abantu bageze ku rugero, babaye abatwaramucyo, niko bariyo vuga twakoresha ubuze, babaye abatwaramucyo, bashobora kubona noneho bagira bate, bajya gukora umurimo wa marayika wa gatatu. Bashobora kuba bamaze gutunganywa, bamaze kwerezwa umurimo, bagiye gukora iki? Umurimo wa marayika wa gatatu. Marayika wa gatatu waza atubwira iki? Azatubwira ibyerekeranye n'urubanza. Mwibuke ko muri za ntambwe eshatu twabonye, cyangwa se muri za ntambwe eshatu z'ubutumwa bwiza, twabonye intambwe ya mbere irimo yo kwihana, iya kabiri irimo uko gukiranuka cyangwa se ibyo kwezwa, iyi ntambwe ya gatatu yariye urubanza. Ni ukuvuga ngo ubutumwa bwa marayika wa gatatu buri tugiye kutwereka noneho cya kintu cya nyuma, kandi ubutumwa kirebana n'ubutumwa n'igihe cya nyuma. Icyo gihe cya nyuma uvuga ngo icyo gihe cy'urubanza kirangiye, bavuga ko mu gihe cy'imbabazi kiba cyarangiye, noneho hakaba hagize bakavuga ngo uwera agumye yera, abandi bagumye yandura. Ni ukuvuga ngo nta kindi kiba kigomba kuba cyakorwa. Ni ukuvuga ngo abemeye ukuri barakwemeye, abakwanze barakwanze. Ni ukuvuga ngo Satani icyo ari gutega cyane gikomeye cyane, ari kubuza iki? Ari kubuza abantu kugera muri ubu butumwa buheruka, uyu muburo wa nyuma werekeranye n'igihe by'urubanza, ugomba nanone kubwira abantu yuko irangira ry'imbabazi riri hafi. Ikindi noneho agomba kuzabuza nuko azabuza kugira gute? Kureba, kubona ibimenyetso bibereka ko icyo gihe cyegereje. Ndagira ngo aka kantu turebe neza impamvu yuko kurabona ko neza yuko ubutumwa bwa marayika wa gatatu, ubwo ndashaka kubwira noneho abavuga ngo bari kugenda mu mucyo, ubutumwa bwa marayika wa gatatu twabonye yuko nabwo ngo bugomba kuzahabwa imbaraga, ariko kugeza ubu ngubu izo mbaraga ntabwo zabonetse, kubera ko abo ngabo bagomba kubutanga bari mu giki. Hari uburyo Imana nayo yari yavuze ko bazaba bameze, yarabwiye ko ngo bazaba ari akazuyazi, badashobora kuba bagira bate. Noneho uko ngo hazaba hakenewe iki? Hazaba hakenewe ubugorozi, hazaba hakenewe umucyo w'ubugorozi. Bagomba kongera kunyura, kugira imyimenyerezo cyangwa se experience, bakagira mu buzima, nabo bakagira ubundi buzima nanone nk'ubu bwabaye kuri ubu ubutumwa bwa marayika wa mbere n'marayika wa kabiri, bakongera kiragiye, bakongera bakakinyuramo kugira ngo bashobore noneho kuza kurangiza uriya murimo. Aha ndagira ngo yenda bamwe tubihuse gatoya mwongere mubirebe neza yuko iyo tubifashe mu buryo bw'ikigereranyo n'ukuntu ubwoko bw'Isirayeli bwavuye mu Egiputa bugomba kugera i Kanani,
mwibuke yuko bagiye bageze kuri Yorodani aho kugira ngo bakomeze bababwira ngo reka bambuke, ahubwo basubiye inyuma baravuga bati ntabwo dushobora kuba twagera hariya ahantu ngo tube ati hari ibigabo bikomeye bifite imbaraga by'ibinyambaraga n'ibiki, ariko twabonye ko hari abantu babiri bonyine, uwitwa Kalebu na Yosuwa nibo bavuze bati aho hantu twajyayo. Bari bishingikirije he? Bari bishingikirije kuri ukwizera amasezerano y'Imana. Ni ukuvuga ngo bari bafite ibyiringiro kubera ko ni ukuvuga ngo muri uko kuba bagiye kwambuka bagomba kwambuka bo bari bararangije uyu murimo wo kubezaho ko bari berejwe uwo murimo bafite ko bagera, ariko abandi byari bigaragaye yuko bapfubye batari bashobora kuba bakomeza uwo murimo. Noneho nicyo kitwereka yuko muri kiriya gihe n'ubundi buri butumwa bwagomba kuba bwakomeje, ariko noneho twabonye yuko kuri kiriya n'ikigihe cya nyuma itorero riri muri kiriya gihe cya nyuma naryo rirasabwa kongera gusubira kongera kwiga. Twabonye yuko ngo abo bari bagiye kwambuka ngo bamaze kubona ko batashobora kubagiza ubwoba, bari guca n'abandi intege, bari kugiye kubatera ubwoba, bahawe igihano cyo basura mu butayu, ndetse ngo barimbukiye mu butayu, ndetse abo babiri bonyine niyo bashobora bafite kuba bakwambuka bakazagera i Kanani. Noneho ngo habonetse abandi abavuye muri abo ngabo, abana babo, abo nibo bagize bate, nibo bashoboye kwambuka bagera i Kanani. Muri icyo kigereranyo n'icyo twereka yuko ahangaha nanone hagomba kuzaboneka abandi bagomba kuzagira bate, bagomba kuzanyura kunyura muri uyu mucyo w'ubugorozi, ubugorozi buheruka buzaba bugira ngo bukore umurimo wanyu muheruka, uyu murimo twavuga wapfubye, kubera ko abagomba ko barakoze bagaragaye ko badashyitse, badafite ubushobozi bwo gukora umurimo. Niho ubwo njya mbwira abantu ngo bamenye mutekereza ko ubutumwa bubwirwa itorero rya Laodikiya, impamvu Imana ibabwira bati nta cyiza na kimwe mbashimira, muri akazuyazi, kandi ahubwo nkaba ntashobora kuba nakorana namwe. Ibyo tuzabireba nituzakora ubutumwa bw'Amarayika wa gatatu, bwari uburyo kugira ngo gusa akantu mbereke neza ahantu turi kugenda tugana, kugira ngo dushobore gusobanukirwa neza n'impamvu Satani ari kurwanya ya mahame cyangwa se rwa rufatiro rw'ubutumwa, ari byo Daniyeli n'ibyahishuwe. Muri ya karita twabonye yuko yatanzwe, twabonye ko iyi karita y'imbonerahamwe twavuga y'umwaka w'1843 yakozwe na Charles Fitch. Twabonye ko ngo umujakazi w'Imana we yabonye ngo yeretswe ko iyo mbonerahamwe yakoreshejwe muri 1843 yari iyobowe n'ukuboko k'Uwiteka, kandi ko idakwiriye guhindurwa. Yabonye yuko imibare yagaragaraga kuri iyo karita yariyo nk'uko Imana yabishakaga, kandi ko ukuboko kwayo kwari kuyihagarikiye, ndetse gutwikiriye ikosa ryari riri mu mibare imwe, kugira ngo he kugira umuntu n'umwe uribona kugeza igihe ukuboko k'Uwiteka kwakuriweho. Ayo ni amagambo aboneka mu nzandiko za kera kuri paji ya 778, aho niho twibona amagambo ko iriya karita ni ikarita yari itanzwe cyangwa se irambonerahamwe, kuko twabonye ko ngo kwari ugusora k'ubuhanuzi bwa Habakuki. Muri iriya karita rero hariho rwa ruhererekane, hariho uruhererekane rw'ubuhanuzi bwa Daniyeli biriya by'imyaka 2300, ndetse hari n'ubuhanuzi bwerekana imyaka 2520. Ibyo byose ndumva hari ikigwa natanze, hari icyo natanze cyerekanye n'ubuhanuzi bw'2520. Hari n'ikindi kigwa ndumva nacyo turagifite kandi igihe nacyo kivuga biriya by'uruhererekane rw'2300. Ntabwo ari ngiye kugira ngo ngarukeho cyane, gusa nuko nanyaho mbereka ahangaha nuko hariho ubusobanuro bwose, ndetse hariho ingingo zose zitwereka ishingiro ry'ubutumwa dutwaye, abantu bagomba kubwiriza ubutumwa bwa nyuma buheruka. Ndetse kuri iyo karita twongera tukabonaho nuva n'ibigishije twabibonyeho ubushize byerekeye na buriya buhanuzi bw'ibyahishuwe igice cya 15,
aha turabona neza iriya myaka ya 606 n'umwaka w'igihumbi 299 n'umwaka w'igihumbi 449. iriya myaka niyo muyibuka neza, nitwereka rya shyano ryaguye n'impanda ya 5 ya 6, aho zivuga ibyerekeranye n'ishyano ryaguye. ariho ahandi bwabo handi twabonye ko muri guhanga kw'ingoma y'Obotomani, ariho nyine bari abahanuzi bari gusohora kiriya kimenyetso Imana yatanze byo kugira ngo isi yose ibone ko ubwo butumwa ari ukuri. Imana iki kimenyetso mvajuru nacyo turabona ko kuri iyo karita kigaragaraho. Ntabwo ubuhanuzi yenda abantu baramutse babonye akanya bakongera bakiga ikarita neza, ndetse ubuhanuzi bwa Daniyeli niho burabona ko busobanuyeho. Icyo kintu byazafasha abantu benshi cyane no gusobanukirwa n'ahantu turi kugana. Ariko noneho reka mbabaze yenda bamwe ni bangahe, ndetse navuga yenda no mu bavuga ko bari mu mucyo, navuga abadivantisite, mbese bo ni bangahe bazi by'amateka, bazi by'iyi karita? Ndibwira ko atari benshi, kuko ndabivuga nk'umuntu nanjye nkurikije igihe nabimenyeye, ntabwo benshi niba ikarita bayizi, ndetse n'ubwo benshi ntabwo bashaka gusobanukirwa, bashaka kubasobanurira ibyayo. Noneho tukushaka no kujya tukibaza kuki noneho ibi bintu koko uyu mucyo natwe tutawubona, tutawufite, abenshi batawuzi. Icyo kintu nshaka kubereka ngaha nicyo tugira ngo turebere hamwe, cya kintu cy'uko Satani yahagurutse ari kurwanya uyu murimo. Reka subira inyuma gatoya mbereke Minisiteri d'Iniquité cyangwa se iyi mikorere ya Satani yo kurwanya umucyo. Ndagira ngo mugerageze kureba, tugerageze kureba neza. Hari ahantu marimaze kubereka ko ahantu twahera hambere no kuvuga ngo mu gihe umucyo ugorozuje, nuko umucyo ugorozuje usanga cyari igihe cy'umwijima. None Satani nawe ntabwo icyo gihe nubwo bwose agiye kurwanywa, ariko n'ubundi hari umugabane munini n'ubundi wanga umucyo, uwo muhamagaro ubavana muri uwo mwijima. None n'abandi bari bamaze kwemera, batangiye kwiga basobanukiwe, Satani nawe ngo arahaguruka akabarwanya kugira ngo kwakwezwa cyangwa se kugira kwihana no kugira ibyiringiro ku mucunguzi wabo. Satani arabihaguruka birwanya, akabuza kugira bate kwinjira kuri wa butumwa bw'amareka kabiri. Ni ukuvuga ngo tubonye ahantu habiri Satani aba yategeye. Ahandi muri uwo ubwo none abo ngabo baba bamaze kujya muri uwo mucyo w'ubutumwa bw'amareka kabiri wo kwezwa, abo ngabo bo hari icyo tubona cy'uko ngo Satani ubundi bara ntabwo abakibashoboye cyane, gusa icyo ababuza none kumaramaza, kwa gushikama. Noneho ahandi tubona wa mugani w'abakobwa 10, bamwe noneho bakaba bapfu, bakanga kwakira imbaraga zo mu mvajuru z'umwuka, nabo ntibamashe koko ngo bemere kurwanya kamere yabo, ahubwo bahinduke uko bikwiriye. Nyuma yaho rero icyo gihe iyo kigeze nabo haboneka iryo shungurwa riba rigomba gutuma rigomba kugaragaza neza koko abo bantu niba barejejwe n'ibyo. Ibi tugiye kubibona mu mwanya, turabona mu bintu bimwe mu mitego Satani abarwanya, turabona impamvu Satani arwanya ko aha hantu icyo twakwita nk'amahundo, impamvu yanga ko ayo mahundo yera imbuto zigomba gusarurwa. Ndagira ngo twongere twibukiranye neza ko kuri iyi karita y'igihumbi 453 twabonye iriho ubusobanuro bwa Daniyeli n'ibyahishuwe, ko igiye gutera kwanga umucyo kuri benshi. Twibukiranyije neza
ndagira ngo mbereke kiriya gihe gikomeye cyane, kiriya gihe twakwita mu gihe cy'ububyutse. Ni ukuvuga ngo igihe Milleri yaramaze guhabwa uburenganzira cyangwa se cyagiye inyenyeri nazo zagwaga muri mwaka w'1833, ziriya nyenyeri igihe zagwaga ko zari zateye nayo ikintu cy'ubushyuhe cy'ububyutse cyo kumva ko hari ikintu koko kiri gukorwa, ndetse abantu ko bishimiye banezerewe nuko bari mu mucyo. niyo ejo nakibabweho nanone uko kiriya kimenyetso mvajuru cyabaye cy'uko kuragonguka kw'irangoma y'Abaotomani byari mu gihugu ku itariki ya 11 z'ukwa munani 1840. biriya nabyo byari bitumye nanone ingufu koko zirushaho kwiyongera. Nituvuge niwagereranya nk'umuntu uri guca rucanya umuriro akaba noneho yongiyemo igwinyishiro w'umuriro nawe arazamutse koko. Ariko no Satani ngo icyo agiye gukora we agiye gushaka uburyo ibi byose abizimya. None ngo ikimubabaje cyane ni uko iriya karita igiye kugaragaza ibintu Satani adashaka kuba bimenyekana. Uko twabibonye twabonye ko ari ubuhanuzi bwa Daniyeli, hariho n'ubuhanuzi bw'ibyahishuwe. Ndagira ngo mbibutse yuko numva ejo ko ntabibabwiyeho, ni uko iriya karita yari ikozwe muri iriya kwezi kwa gatanu mu 1842. Iriya karita tugatubwira ko uriya Charles Fitch yakoze amakarita agera muri 300, ngo hari ababwiriza butumwa bagera muri 300. Abo bose bamaze kwemera ubutumwa, bari bagiye kugenda hirya hino bagenda barushaho gusobanurira abantu babereka iby'uriya buhanuzi bwa Daniyeli n'abari abahanuzi b'ibyahishuwe. Ndagira ngo twongere twibukiranye neza yuko marayika yari yarabwiye Daniyeli yuko ngo ibyo bintu ntabwo ari byo mu gihe cyangwa mu gihe cya nyuma, ko none abantu ari bw'iki abantu bazasobanukirwa. Kuko ejo nabona tubona muri Daniyeli igice cya 12:4 ngo kuko ngo ubwenge buziyongera none abantu bakagira ate bagasobanukirwa n'iby'ubwo buhanuzi buri mu gitabo cya Daniyeli. Ni ibihe bintu byatumaga Satani ahaguruka akarwanya uriya murimo koko ashishikaye kandi afite ikintu koko, ndetse n'ubu ngubu bikaba bigikomeza. Ndagira ngo icyo ngicyo nicyo nshaka gutsindagiraho, naho uburyo bwose imikorere ya Satani bwo n'ubushize haone nagize kubabwira arubwo ni bari kigo twakoze nakoze aho turavugaga ibyerekeranye n'uburyo ubuyobe bwa Satani, uburyo Satani akoresha uburiganya bwa Satani. Hari byinshi ndetse n'ibindi nabyo mwabyirebera ubwanyu mu mibereho yacu ya buri munsi, tukareba ukuntu mu madini hirya hino ikintu Satani ari kugenda akoresha ibintu mbese ahishenza habo bayibigisha kugira ngo bashyeshenge abagomye gusobanukirwa n'umucyo. Ibyo byo mwabyirebera ariko ngendagira ngo noneho nsindagire turusheho kureba bene data, turebe neza yuko ahantu hari ingorane cyane yuko Satani adashaka ko hari ikintu tutasobanukirwa. Reka tujye mbere gatoya turebe Abaprotestanti. Twabonye ko bageze kirenge mu cyaba itorero ry'i Roma. Twabonye ko ababwiriza butumwa ndetse na Rwanda bavugaga ko ubuhanuzi bwa Daniyeli n'ibyahishuwe ari ubwiru budashobora kumvikana. Ariko Kristo yerekeje abigishwa be ku magambo umuhanuzi Daniyeli yavuze yerekeye ibizaba mu gihe cyabo, maze aravuga ati usoma ibi abyumve neza. Ndetse imvugo yemeza ko ibyahishuwe ari ubwiru butabasha kumvikana. Iyi mvugo yemeza ko ibyahishuwe ari ubwiru butabasha kumvikana ihabanye n'izina ry'icyo gitabo ubwacyo, kuko ari ibyahishuwe na Yesu Kristo, iby'Imana yamuhereye kugira ngo yereke imbata ze ibikwiriye kubaho vuba. Hahirwa usoma amagambo y'ubuhanuzi, hahirwa n'abayumva bakitondera ibyanditswe muri bwo,
kuko igihe kiri bugufi. Mbese bene data, aya magambo ari mu Byahishuwe igice cya 1 umurongo waho wa 1 kugera ku wa 3 niyo nimaze kubasomera. Aya magambo ubwayo arumvikana neza, ntabwo ari nta magambo y'imigani y'umuntu cyangwa se y'uburyo bw'ishusho ari kumvikana neza. Aya magambo ari kumvikana neza. Ni ukugira ngo iki gitabo cy'Ibyahishuwe Yesu agomba ari kwereka imbata ze ibikwiriye kubaho mu bihe bigiye kuzakurikiraho. Akongera akabwira ngo none abantu kandi bakaba bafite ngoma, abo bantu barahirwa abo ngabo bazasoma aya magambo ndetse n'abazayasomerwa, no kuvuga ngo bazayumva bakitondera ibyanditswe muri ubwo buhanuzi, kuko igihe cya nyuma cyangwa se igihe kiri bugufi. Nibuke ko uyu mucyo w'ubugorozi Ibyahishuwe 14 ubutumwa bw'amarayika batatu ari buri kugenda, hari ya ntambwe ya mbere y'ubutumwa bw'amarayika wa mbere n'ubutumwa bw'amarayika wa kabiri, buba buri gutegura umurimo wanyu ugomba gukorwa w'icyo gihe cyerekeranye n'igihe cy'urubanza, ariho batubwira ngo igihe kiri bugufi, igihe kirangira ry'imbabazi ni hafi. Murabona noneho ko iyo mvugo abaprotestani bakoresha na n'ubu bagikoresha ntabwo yumvikana na gatoya, kuvuga ngo Ibyahishuwe ni ubwiru butabasha kumvikana. Icyo ni umutego umwe Satani aba yakoresheje, kandi mukuri kandi turabona niba tutashaka kumvikana tukaba turi kuvuga ko iby'Imana iri kubitubwira mu Byahishuwe byaba atari byo. Kuki Satani yarwanya ubuhanuzi bwa Daniyeli n'Ibyahishuwe? Umuhanuzi aravuga ati hahirwa usoma, nk'uko tumaze kwibona hariho abantu batazasoma, abo nta migisha bafite, ariko hahirwa n'abumva. Nudashobora gusoma nibura uzasomerwa, ushobora kumva. Hariho nanone bamwe banga kumva ikintu icyo ari cyo cyose cyerekeranye n'ubuhanuzi. Abagize iryo tsinda nabo nta migisha bafite, kandi bitondera ibyanditswe muri icyo gitabo. Abantu benshi banga kumva imiburo y'amabwiriza biri muri iki gitabo cy'Ibyahishuwe. Ndagira ngo hanga turebe izo mpande zingahe batubwiye. Hari bamwe baravuga ngo hahirwa usoma, hari bamwe bazavuga ngo twebwe nka kuriya biriya by'abavuga by'abaporo bavuga ngo ntabwo byumvikana, abo ngabo ntabwo bazabuza abantu no gusomera ibitabo. Noneho hari abazabisomerwa noneho nabo, ariko noneho banabisomerwa hari ikintu batazagira, yenda bazavuga bati ibi bintu koko ntabwo biragoye, yewe biragoye, ibi ni ibintu ntabwo biragoye. Nubwo ari ukuri, nubwo tubonye ko ari ukuri, nubwo ubuhanuzi butwereka ko ibingibi n'ibi, ariko biragoye. Abo ngabo nabo nta migisha bazaba bafite, kuko bazaba batitondeye ibyanditswe muri icyo gitabo. Abantu benshi rero banga kumva imiburo n'amabwiriza biri muri iki gitabo cy'Ibyahishuwe. Nta muntu n'umwe muri abo bose ushobora kwitega kubona imigisha yasezeranywe. Abakerensa ingingo zivuga ubuhanuzi kandi bakagira urw'amenyo ibimenyetso byavuzwe aha mu buryo bukomeye, abantu bose banga kuvugurura imibereho yabo no kwitegura ukuza k'Umwana w'umuntu ntibazagerwaho n'iyo migisha. Urumva imwe mu ngingo y'uko abantu ntabwo bazabona amahirwe yo kubona iyo migisha, kubera ko bazaba batemeye guhinduka, bazaba batemeye kwakira iyo miburo,
bazaba bamaze kubumva amagambo yayo, ibyo bihamya hasigaye bakagira bate bo bakajya mu kintu cyo kubikerenza. Ikindi kintu nuko kuki Satani arwanya ubuhanuzi bwa Daniyeli n'ibyahishuwe, tugumya kubyibazaho. Reka tubonse mu magambo nanone ari mu ntambara ikomeye kuri paji ya 350 muri Kinyarwanda, ufatiye ku buhamya bwatanzwe na Mwuka muhishuzi w'Imana, ni mu buhe buryo abantu bahangara kwigisha ko ibyahishuwe ari ubwiru budashobora gusobanukira ubwenge bw'umuntu? Ni gute abantu bashaka kuba bagihangara n'ubu, cyangwa se namwe n'ababwirwa ubu ngubu, ni gute abantu bakwemera iki kinyoma? Ni ubwiru ariko bwahishuwe, ni igitabo kibumbuwe. Kwiga ibyahishuwe, twumva impamvu nyayo ikomeye. Kwiga ibyahishuwe biyobora ubwenge bw'abantu ku buhanuzi bwa Daniyeli, kandi ibyo bitabo byombi bitanga amabwiriza y'ingirakamaro Imana yahaye abantu yerekeye ibizaba ku iherezo ry'amateka y'isi. Reka mbisubiremo gatoya. Kwiga ibyahishuwe biyobora ubwenge bw'abantu ku buhanuzi bwa Daniyeli, kandi ibyo bitabo byombi, ni ukuvuga Daniyeli n'ibyahishuwe, bitanga amabwiriza y'ingirakamaro Imana yahaye abantu yerekeye ibizaba ku iherezo ry'amateka y'isi. Kuki Satani arwanya ubuhanuzi bwa Daniyeli n'ibyahishuwe? Indi ngingo yindi nanone tugiye kureba. Yohana yeretswe ishusho y'ibintu bifite akamaro kimbitse kandi gatangaje mu byo itorero rinyuramo. Bagira ngo aha mbibutse za nzandiko zarandikirwa amatorero 7, biba bigiye kutwereka amateka y'itorero, ibi itorero rigiye kuzanyuramo kuri isi irangira, cyangwa amateka y'itorero, uburyo amateka y'itorero agiye kuzarangira. Noneho ibyo Yohana yeretswe mu buryo bw'ishusho bifite akamaro kimbitse kandi gatangaje mu byo itorero rizanyuramo. Satani akavuga ati ibi bintu ntabwo babimenye, barushaho kwitegura, ariko noneho ati reka nshake ikintu none cyabahuza. Yohana yabonye umwanya itorero rizaba ririmo ingorane, intambara, ndetse no gucungurwa guheruka k'ubwoko bw'Imana. Yohana yeretswe uburyo itorero ibyo itorero rizanyuramo ibyo bihe by'ingorane by'intambara, ariko none hakerekana ugucungurwa kwaryo, ikintu cyagombye gutuma barushaho kugira ibyiringiro. Avuga ubutumwa buheruka bugomba kweza umusaruro w'isi ukagera ku rugero rw'amahundo meza ahunikwa mu bigega byo mu ijuru, cyangwa ukagera ku rukungu rugomba gutwikwa rugashiraho burundu. Aha turi kubona amaherezo y'itorero, cyangwa se nyuma y'umurimo wo kwezwa, bya bindi babwiye, ryashungurwa riba nyuma y'umurimo wo kwezwa, ryashungurwa riba navuze ryerekeranye n'abakobwa 10. Iryo shungurwa ni ryerekeranye n'iyo mu gihe cy'umusaruro. Ni ukuvuga ngo hagomba kuboneka ayo mahundo meza, uburyo amahundo meza aboneka, cyangwa se n'uburyo nanone hazaboneka urukungu ruzajya rugomba gutwikwa. Yohana yahishuriwe ingingo zifite agaciro kagutse cyane, by'umwihariko izerekeye itorero ryo mu gihe giheruka, kugira ngo ababasha kuva mu buyobe bakemera ukuri bashobore kumenyeshwa iby'ingorane n'intambara biri imbere yabo. Nta muntu ukwiriye kuba mu mwijima ntamenye ibigiye kuba ku isi. Aha ngaha ndongera kwibutsa ko aha turi kureba
wa mucyo w'ubugorozi bwatangiranye na Mirere mu mwaka w'igihumbi magana arindwi mirongo icyenda n'umunani, wa mucyo uri kureba n'ubutumwa bw'abamarayika batatu. Muri uwo mucyo w'ubutumwa bw'abamarayika batatu tubonye yuko habonetsemo intambara yo kurwanya ubuhanuzi bwa Daniyeli n'ubuhanuzi bw'ibyahishuwe. Ahangaha no kuri iyi ngingo twari tubibonye ahangaha, turi kubona yuko ngo Yohana we muri ibyo byose yahishuriwe yari kubona uburyo izi ngingo zifite agaciro kagutse cyane, by'umwihariko izerekeye itorero ryo mu gihe giheruka, kugira ngo ababasha kuva mu buyobe bakemera ukuri bashobore kumenyeshwa iby'ingorane n'intambara biri imbere yabo. Aha rero ukaba batubwira ko noneho nta muntu wari ukwiriye kuba mu mwijima ntamenye igihe turimo, ntamenye ibiri kuba muri iyi si. Twabimenya dute? Nibuke bya nabwo twibuka ko ubuhanuzi bwa Daniyeli butwereka ukuntu ibintu bigiye kuzakurikirana, amahame, imibereho mu bya politiki, ukuntu ibintu bizakurikirana ku isi irangira. Kuki Satani arwanya ubuhanuzi bwa Daniyeli n'ibyahishuwe? None reka turebe aya magambo nanone tubona muri intambara ikomeye kuri paji ya 350 ku isura ya gatatu. Baratubwira ngo none se kuki hariho uku kutamenya kwakwiriye hose ku byerekeye umugabane w'ingenzi w'ibyanditswe byera? Kuki muri rusange hariho ubwo bushake buke bwo kugenzura iby'uyu mugabane wigisha? Ibi bibazo turi kwibaza gutya, muri yanditse gutya, ariko natwe ubwacu wese yagumye no kukibaza ikibazo umuntu akakigira iki, akibaza nawe impamvu ni kuki nta bushake numva bundi mu bwo kwiga amagambo yerekeranye n'ibihe turimo bya nyuma. Ibyo ni ingaruka z'igikorwa cyateguwe neza cy'umwami w'umwijima, ubwo ni ukuvuga ngo Satani, cyo kugira ngo ahishe abantu ukuri guhishura ubushukanyi bwe. Ndagira ngo twongere turebe ibyo bihande bibiri. Niba bamwe koko bibereye mu ruhande rwa Satani akaba yarabikuruye, afite ibindi ari kubahugenza, afite ibindi bashukisha, ibyo bintu Satani abatwaye ntabwo ubwo buriganya bwe yakwishimira ko bwagira bute bwamenyekana. Ibyo ni ibintu bibaho muri rusange, birazwi. Ntabwo uri kugushuka cyangwa uri kubeshyeshya afite imihanda ashaka kugana, ntabwo abikubwiye ko nyine wahita nawe ufata umwanzuro ukamenya aho ugana. Ariko noneho Satani icyo akoze we, ashatse uburyo ngo abantu badashobora gusobanukirwa, abantu uko kuri guhishura ubuhakanyi bwe abuhisha abantu bo kubisobanukirwa. Tufashe nk'urugero, iyo tuvuga ngo ibya Daniyeli by'agahembe gatoya, tukavuga nyine uburyo kazarangiza amateka y'isi, Satani ntabwo azishimira ko abantu basobanukirwa n'ibyago gahembe gatoya icyo ariko. Azana ihande zavuga bati niba aramuka ibintu babisobanukiwe bazahita bamenya aho kuko urwo rugamba rwawe uko rumeze. Kubera iyi mpamvu, ubwo Kristo muhishuzi yabonaga mbere intambara yari kuzabaho yo kurwanya kwiga ibyahishuwe, byatumye asezeranira umugisha abantu bose bazabisoma bakabitega amatwi kandi bakitondera amagambo y'ubuhanuzi. Ayo ni amagambo twabonye byahishuwe kiriya gice cyaho cya mbere, ari amagambo atangira igitabo cy'ibyahishuwe. Niho tubona ko ngo kuko Kristo yaramaze kubona yuko icyo gihe cya nyuma tugiye kuzageramo hari abantu bazaba badashaka kumva uko kuri, bazaba bashobora
iyo ntambara Kristo aba yayibonye mbere, hano ntavuga ati murahirwa mwebwe muzasoma cyangwa se mwebwe muzasomerwa, ariko no mukitondera ibyanditswe muri ubu buhanuzi, mukitondera amagambo y'ubuhanuzi, muzaba muhirwe. Ngaho bene data, ahangaha turi kubona ko hari ibihande bibiri biri kugaragara. Ubutumwa bwa marayika wa mbere buri kurangira butwereka ko hagomba kuboneka ibihande bibiri. Igihande kimwe cy'abazemera kugenda mu nzira y'ukuri, abo ngabo ni amagambo twasomye atubwira, reka nongere yenda tuyasome tuyarangirizeho. Aya magambo abwirwa itorero ry'i Sarudi mu Byahishuwe igice cyaho cya kabiri, niho nakora igice cya gatatu, ni igice cya gatatu, aho abubwira ko ngo arababwira amagambo avuga ko ngo hari bakeya bo muri Sarudi, aravuga ngo wandikire marayika w'itorero ry'i Sarudi uti ufite imyuka irindwi y'Imana n'inyenyeri indwi, aravuga aya magambo ati nzi imirimo yawe kuko ufite izina ry'uko uriho nyamara ukaba uri intumbi. Jya uba maso ukomeze ibisigaye bigiye gupfa, kuko nabonye ko ari nta mirimo mwakoze itunganye rwose imbere y'Imana yanjye. Nuko ibuka ibyo wakiriye n'ibyo wumvise, ubyitondere kandi wihane. Amagambo ahirwa usomerwa kandi akitondera amagambo y'ubuhanuzi. N'aha ngaha turavuga ngo bitondere kandi ngo atubwira ngo nuko ibuka ibyo wakiriye n'ibyo wumvise, ubyitondere kandi wihane. Ariko rero nutaba amaso nzaza nk'umujura, nawe ntuzamenya igihe nzagutungurira. Icyakora ufite amazina make y'ab'i Sarudi batanduje imyenda yabo, nibo bazagendana nanjye bambaye imyenda yera, kuko bibakwiriye. Ngaho bakeya b'i Sarudi, murabona ko hagiye kuboneka ibihande bibiri. Nyuma y'ubutumwa bwa marayika wa mbere ngo mwubahe Imana muyihimbaze mu gihe cyo gucira abantu urubanza gisohoye, hagiye kuboneka ibihande bibiri. Hari bamwe bagiye kwemera kuzagendana na Kristo, bakamasha rwose bakarushaho kujya mbere. Noneho hari n'abo bandi nanone bazaba badashaka kuva mu byo bishimira, bazaba baguye muri umutego wa Satani. Mu gihe nk'iki rero turimo bene data, nicyo nongera kubararikira babwira nti murushaho kongera gusobanukirwa neza, mumenye yuko kudasobanukirwa ubuhanuzi bwa Daniyeli n'ibyahishuwe hari ibintu byinshi koko muri kubura ngo tumaze kwibona akanya, kuko ntabwo mushobora gusobanukirwa n'ibihe turimo, ntabwo mushobora gusobanukirwa n'aho tugeze. Ariko noneho nkongera nkabwira abigisha ibyo byose, abo ngabo nibo bagombye nanone guhabwa, bagombye kwisubiraho. Ariko n'abigishwa ibyo ngibyo bakaba babyemera, ndetse nabo ntibagombye kubatiza umurindi bajya kumva ibyo binyoma baba bari kubigisha mu materaniro yabo abadafite icyo bamariye. Ahubwo mufate umugambi muzima, murebe aho mwaguye, mwazige mubyuke, mutabaze ijuru ribabe hafi. Aya ni amahirwe, turi mu muburo wa nyuma, kuko turi kubereka ko igihe cya nyuma tukigezemo kiri kurangira. Nuko rero bene data, ubwo turi kurangiza ubutumwa bwa marayika wa mbere, mwubahe Imana muyihimbaze, kuko igihe cyo gucira abantu urubanza gisohoye. Nimwubahe Imana mugendera mu kuri kwayo, nimuyihimbaze mugira amateraniro yera. Ayo materaniro yera ni yayandi koko ari mu kuri kose, kuko ijambo ry'Imana ritubwira neza yuko ngo ndirangirizaho aya magambo ari muri Mariko igice cyaho cya 7, hatubwira amagambo akomeye, ngira ngo ndangirizo kandi ari muyiteho, kuko uko guhimbaza Imana nabwo hari icyo bidusaba. Ni ukuvuga ngo kubaha Imana, umurongo wa 7, igice cya 7 ku murongo wa 7, hari amagambo akomeye
abwirwa aba bose baba bari mu myigishirize y'ibinyoma. Dore kuri umurongo wa 6 arabasubiza ati, dore ku wa 5, abafarisayo n'abanditsi baramubaza bati, ni iki gituma abigishwa bawe bataziririza imigenzo ya ba sekuruza, bagapfa kurisha ibyo kurya intoki zihumanye? urumva icyo kibazo bari kubaza Kristo. Munyamwene gato umva nuko yabashubije, yarababwiye ati, arabasubiza ati, Yesaya yahanuye ibyanyu neza mwandyarya mwe, nk'uko byanditswe ngo, ubu bwoko bunshimisha iminwa yabo, ariko imitima yabo indi kure. Ku murongo wa 7 none ndi gutsindagira avuga ngo, bansengera ubusa, kuko inyigisho bigisha ari amategeko y'abantu. Itegeko ry'Imana ku murongo wa 8, murirekera gukomeza imigenzo y'abantu. Ngaho bene data, icyo kintu tugitekerezeho. Niba muri ibi bihande bibiri biri kugaragara, uko inzira ebyiri twazibonye, inzira y'abagenda mu mucyo, aha turi kubona umucyo w'ubugorozi, turi kubona ubutumwa bw'amarika wa mbere, nuko tukareba tukavuga tuti twebwe turi muri uyu ruhande, turi muri iyi nzira. Nuko rero mufugire ishyaka ryo gufata uruhande ruzima. Ijambo ry'Imana numva riri muri Yohana igice cyaho cya 12, niba ari umurongo wa 26, niba nibuka neza, niho hari amagambo nayo avuga atubwira ko ngo aho Yohana igice cya 12, reka umurongo umwangirizeho wa 12, umurongo wa 26, ni ukuvuga ngo, ku murongo wa 25 avuga ngo, ukunda ubugingo bwe azabubura, ariko uwanga ubugingo bwe muri iyi si azaburinda ageze ku bugingo buhoraho. Umuntu, kuri umurongo wa 26 nashaka gutsindagira, umuntu nankorera ankurikire, kuko aho ndi n'umugaragu wanjye ariho azaba. Umuntu nankorera, data azamuha icyubahiro. Kuri ibyo bihande bibiri, kuri rero twabonye rero umugambo ari kubwirwa itorero ry'Isarudi, tugomba kumva ko hari ahantu tugomba gufata uruhande, tugomba kujyamo, aho tugomba kugana. Nuko rero bene data, ngo aho Kristo ari niho natwe twagombye kuba turi. Nuko tukibaza neza niba ayo matorero, ayo madini turimo, ayo madini yigisha iby'imihango, ayo madini atari kuyigisha ukuri kw'ijambo ry'Imana, mbese ayo madini Kristo ari kumwe nayo? Mbese Kristo arahari koko? Ijambo rirongera kutubwira ngo, aho unkorera aza ahondi. Ubu ngo niwe none niyo batubwiye ngo none abo ngabo batanduje imyenda yabo, ngo twabonye kuri amagambo abwirwa itorero ry'Isarudi, bari abaprotestani, avuga ati, hari bakeya muri mwebwe batanduje imyenda yabo, abo ngabo nibo nzajyana nabo. Ngaho rero bene data, dugira umuhati wo kumva aho tugomba guhagarara, twumve ko tugomba gufata umugambi muzima kubw'ubugingo bwacu bw'iteka ryose. Reke turangize dusaba Imana, tuyishimira kubw'umwanya mwiza duhaye n'uburyo izadufasha mu bindi bihe biri imbere. Uhoraho Mwami Imana yacu, turagushimiye ku bw'aka kanya, ku bw'amagambo meza uduhaye twumvise. Data, turagushima ku bw'uburinzi bukomeye bugumya kubana natwe, kugira ngo butuma
iby'ibyigwa byose duha bigira umumaro mu mitima yacu. Ndakwereka data, bene data baba batandukanye mu mpande z'isi baba bakurikira ibi byigwa, abo bose data bazagumye guhazwa nawe kandi bazagumye kwigishwa nawe no mu bihe biri imbere. Ubutumwa bukomeye twereke igihe cya nyuma turimo. Ndakwinginga data kugira ngo dutere ishyaka ryo gusobanukirwa n'ibihe byacu, twe kuva mu mudamararo duterwa n'ibyo twishimira byo muri iyi si, ahubwo duhanga amaso iby'ijuru. Data ndakwinginga ngo intekerezo zacu zose zigane kuri wowe, kandi uduhanire gukiranuka mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Saba n'inginga, sabira n'itorero ryawe muri rusange. Amen. Nuko rero naho ubutaha ubwo tuzakomeza noneho n'ubutumwa bw'amarayika wa kabiri, tuzashaka gutangirana nawe. Ubwo marayika wa mbere tubonye aho duhagarariye, ubwo atwereka biriya bihande bibiri. Naho rero mugire iminsi myiza, Imana igumye kubana namwe bakujye bari muri byose. Amen.